Ukuntu uriya mupira yinjiye mu amaso azi koga. Ahubwo rubanda baranatinyuka. Ngo afite inyogo ye. Ngo afite Ngo afite inyogo ye, ngo afite inyogo ye yogamo. Yeyeyeyeyeyeye, sha uzijyana ndya wabibonye ikifungo mba ndiho yeyeyeyeyeye do. Nose ubwo nkurarikiye? Yawe hasuye kuko ukiri muto, kuki ufite irari rirenze imyaka yawe koko? Uzi ko kwa siya nagufashe irari ryakwishe, ino mitsi y'ahangaha yareze? Wenda reka ibyo tube ibaze ko nagufashe nkumva ndababaye. Ubu se ntabwo yareze? Ubu ubwo ntabwo yareze? Mo gake kubera izi lunette koko. Esha bambwiye uburyo indege imera hakuno ngiye ikintu cya mbere nzahagera kare, mbanze ndebe ukuntu iba iparitse. Si babyemera ko yabanza igahaguruka nkabibona, nkabona kwinjiramo igenda. Oya, uzahagarare ku cyapa. Kuko mfite ibintu byinshi ku ndege nshaka kumenya ngewe. Uzahagarare ku cyapa za Kabuga. Ehe. Ariko wa mugani ntabwo none se icaye. Nigera Kabuga izagufata. Icaye, bambwiye ngo Masaka ahari ntunahagarara ku cyapa, nzahagarara ku cyapa i Masaka ntizansanga. Ntabwo njya ndira, ntibinabaho, nta nubwo ndanarira. Ugize ngo iki? Mbabarira umbwire nk'ikintu gishobora gutuma ndira amarira akaza. Umaze kubyimba. Wenda nk'imodoka ikoze accident, wenda simbyifuje ko byabaho. Njye mba mbona ari filime, njye mba mbona ari filime. Njye niyo umuntu yapfuye tu, njye mba mbona ari renge, mba mbona nagenda nkamubwana hasi ubwo wabyutse kubera ubwo urabona. Abagabo baragutinya byatari ngo buriya ngo uranabashotagura imigeri myinshi. Ariko reba umuntu ankubise. Uranyishura ku Gisenyi w'umukongomani yanzaniye 100 dolari, ati: "Garçon, nataka change." Kuja nkushenjilishe, kuja nkupatie manyarwanda. Pasiteri nagiye numva avuga ngo bwira mugenzawe ngo yuko ngo afise ishusho y'Imana. Nanje mpagararanye na Tambwe, urabona ko Tambwe nari kumubwira iryo jambo imbere y'Imana, jewe nemere gucumura ubwira kabiri. Uranyishe nukuri, uranyishe. Pasiteri yega nani jambo navuze mu gusohoka. Tambwe twarabanye, Tambwe arandaba atagira n'isoni, yarazanye ukuboko ngo ndamubwire ko afise ishusho y'Imana. I, U, E, N. I, U, E, N. I, U, E, N. Okay. Yego. Juga bakunda kuvuga ngo abantu bafite amarasita bene aya ngaya ngo baranacyo. Ntago nkora urumogi njyewe, ntago nkora urumogi, ahubwo nkunda umwotsi warwo. Ntago nkora urumogi, nkunda umwotsi warwo nyine. Umwotsi wawo umeze gute? Nyine mba ahantu bari kurunywa. Urahazi se? Nyine ahantu bari kurunywa ari hose ndahazi se? Leta zifata abantu batazi aho barunywera. Ahantu bari kurunywa numvisha umwotsi warwo mba numva uhumura. Wamenye gute umwotsi Kimwe wawo? nk'uko mwunda umwotsi wa essence, kwa kundi uri kugenda mu modoka unywa mwotsi Cyangwa wa ka mazutu. Mazu, oya, essence. None se isa margarine na Breba bitandukaniye? Byose bifite itandukaniro, niyo mpamvu mbona nabaye ibintu bitandukanye. Margarine bimeze gute? Margarine bimeze ukuntu na Breba bimeze ukuntu wambwa. Margarine bimeze ukuntu na Breba bimeze ukuntu. Niko sha, bite byawe? Urumogi rwarabuze, nta kanyanga, nta rumogi. Nkundira iki? Ehe, yitwa nde? Siti Tycoon. Alo? Alo? This is America. This is Uganda. This is Uganda. Uraho Zani? Uraho neza? Yewe, ndababaye. Hitawe, hitawe, urambabaje. Dore ejo bundi. Hita yaragiye arakugendera, nyagukubitwa n'inkuba. Yewe ugira ndiho anteza abantu, Gatanazi aranyishe. Kuyira kagitumba ni ubuntu. Udafite amafaranga wazana ihene, inkoko, ingurube, inkwavu, inka izikamwa n'izikamwa n'ibimasa nabyakira, ariko nkakujyana tukaba n'inshuti. Wampa ikibanza, wampa n'umurima, wampa ishyamba, nkakugera mu modoka kwa Mukunda. Burundi kuri airport ndimo ndareba ayo makontineri yari yasigaye inyuma abiri. Uri ku kibuga cy'indege? None mpita nkora icyo bita transfer money from Rwanda to Korea. None iyo transfer iramara iminota ingahe? Mu kanya gato ndaza kubanjije. Ubu ndi mu kibuga cy'indege. Ubu mfite breakfast y'amafaranga mu ntoki kandi ni amadolari, biraza kutugora. Ndimo ndabona n'amakontineri ku ruhande rwanjye menshi n'amaraso. Maze ute se waba uje undewe? Afite umusatsi umeze nk'ikigona pe, ni ukuri. Yewe, noneho uraseka neza neza, dore useka nk'iriya nka. Waba mwiza wamabyiwe. Ese urareba iki? Urareba iki nyakureba iwanyu hashya? Maze ubundi iki kintu ubundi wari wagikunze se nawe? Reka reka, bwa mbere nyine nari namukunze, ariko nabonye afitemo ibintu by'ubuhehesi bwinshi. Yo, amabyiwe, uri mwiza. Mwah. They are back. I come against you. Robobokataka. Robobokataka. Amabuye nako amafaranga nta kibazo, ndabikora chérie. Ayo gukata. Ayo gukata noneho chérie gakatwa amaguru. Indirimbo ahubwo nakubwira nzi niyo Abagatulika ivuga ngo: "Turakwambaza Mariya, mubyeyi uhorana ukuri, waturutse ku Gisenyi ugendera muri Pajero, turaje turengere, dore tugoswe n'icyaka." Namubonye Yezu, ntabwo namuyoberwa. Ariko Yezu nawe yanywaga inzoga, wabonye mu bukwe bwe kandi ibintu yakoze. Ibaze ko abandi bakimutegereje hano ahari. Wowe ninde ukubwiye ngo winjire? Warabatijwe? Ninde ubatizwa? Ubwo se wowe se urandebye ubona narabatijwe? Subiza ibyo ubajijwe, uri kuturira umwanya. Humura, nanjye nzaguha uwanjye uburyo. Nanjye umwanya mufite se ni akazi ngira, nta kintu na kimwe ngira kintwara umwanya. Ceceka. Umuntu nawe uza. Si irari. Niki se? Nimbwiye ko ushaka uburenganzira bwo gushaka undi mugabo? Yego nyine. Uwo mugabo ni uw'iki? None se perezida, abagabo bamara iki? Bamara iki se nyine? Abagabo bose ukuyemo uyu mugabo mbwa. Imbwa nisoma da, ntuntsembe. Nagusembera ko utari ikigage nubwo ugifite mu mutwe. Ishyano ry'umugore ndarikuramo amatirisi. Wabigerageje ukareba ko amaso ameze nk'ay'ihene ntaturumburamo. Ariko madamu, confidence ufite muri iyi minsi uri kuwukura he? Uri kuwukura he? Ko wagira papa yabaye perezida? Nta confidence burimo aho, ndi kukubwiza ukuri. Kanunga intoki. Sawa sawa, twakumvishe hanyuma. Nabonaga mama arimo arira asenga: "Mana umfashe ibi, abana ntibarembe." Kuva icyo gihe natangiye kujya nsenga. Ngize 8 natangiye kujya nsyaga, shuri ndivamo nagize icyo menya. Mbwiye umurezi nawe ati: "Mva imbere, genda." Kuva icyo gihe nabuze ubuzima ndeba. Mana uzamfashe mbe umugabo wigenga, apana umugabo ugendwa n'inzoga, apana umugabo ugendwa n'imyotsi. Nshaka kuba umugabo utaringirwa abagabo.